Pasiteri Kazungu umeza kugira ute kubatema. Bibiriya turi kuyisoza, turakomeje, dufite urugendo runini cyane. Igice tugezeho turacyari ku itangiriro, igice cya 18, umurongo wa 16. Haravuga ngo, umutwe w'amagambo uvuga ko Imana ibwira Aburahamu ko igiye kurimbura Isodomu. Abo bagabo barahaguruka, baragenda, berekeza amaso i Sodomu. Ba bagabo batatu Aburahamu yagize ute? Yakiriye. Bagenda berekera i Sodomu, Aburahamu arabaherekeza. Uwiteka aribaza ati: "Aburahamu namuhisha icyo ngiye gukora?" Kuko Aburahamu atazabura guhinduka ubwoko bukomeye cyane. Bw'ubunyamaboko, kandi amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha muri we. Amahanga yose y'isi yarahagaze he? Kuri Aburahamu. Kuko icyatumye mumenya ari ukugira ngo ategeke abana be n'abo mu rugo rwe bazakurikiraho, cyangwa se bazamukomokaho, gukomeza mu nzira y'Uwiteka, bakora ibyo gukiranuka, baca imanza zitabera, kugira ngo Uwiteka azanire Aburahamu ibyo yamuvuzeho. Aburahamu yaramaze gusezeranwa amasezerano menshi aturuka ku Uwiteka. Irya mbere, yamubwiye ko azaba sokuruza w'amahanga rwose. Iramubwira ati azayayobora. Iramusezeranya ngo azabyara umwana w'umuhungu afite imyaka 100. Namwe munyumvire. Uwiteka aravuga ati: "Ubwo gutaka kw'abarega Isodomu n'i Gomora ari kwinshi, ibyaha byabo bigakabya cyane." Ubwo gutaka kw'abantu bavuga ko Isodomu n'i Gomora hari ibyaha byinshi, ndamanuka ndebe ko bakora ibihwanye byose no gukata no gutaka kw'abahari. Imana yavuga ati: "Ndamanuka ndebe ko bakora ibihwanye no gutaka kw'abaharega kwangezeho, kandi niba atari ko bimeze nzabimenya." Abo bagabo barahindukira, bava aho bagenda berekeje i Sodomu, Aburahamu agihagaze imbere y'Uwiteka. Maye. Abo bagabo barahindukira, bava aho bagenda berekeje i Sodomu, Aburahamu agihagaze imbere y'Uwiteka. Aburahamu yari yabakurikiye. Nimba yarageze mu nzira agahagarara, ntabwo tubizi. Turi gusoma ibyanditswe, ariko nyine nk'abantu bakuru muratekereza uko byari bimeze. Mukore subscribe, hakomeze hagire ute hashi. Ndaze turebe Aburahamu asabira Isodomu n'i Gomora. Mukore subscribe.